Ikibazo cyari kirabaje ngira ngo burese yandibaza arimo nabaje babimbaza mu gikari cyangwa se nabampamagaye bakambura bashaka kubimbaza kugira umwanya uhagije wo kukibwo kugisobanura umunyamabanga mukuru wa Ferwafa ubusanzwe niwe umunyamabanga w'izi komisiyo zo mu murabona n'ibyo ariko cyane cyane mu buryo bw'ubuhuza bikorwa coordination kugira ngo zibashe gukora mu bwigenge bwazo ntabwo participa muri deba no mu gufata ibyemezo mbafasha mu buryo bwa administration kugira ngo bagere ku nshingano n'inshingano zabo ugendeye ku nshingano z'umunyamabanga mukuru yaba mu ngingo ya 49 y'amategeko ngengamikorere ndetse n'ingingo ya 55 y'amategeko shingiro iyo nshingano yo guhuza bikorwa irimo hakabamo n'indi nshingano yo gukora ibishoboka byose kugira ngo habeho umubano mwiza wa Ferwafa n'izindi nzego zabo zo mu gihugu imbere ndetse no hanze ndavuga n'izafi icya gatatu ndi n'umunyamabanga mukuru w'agateganyo ariko nsanzwe mfite n'izindi nshingano muri Ferwafa zo kuba ndi umujyanama mu by'amategeko mu masezerano yanjye harimo mu nshingano ko ngomba gukora ibishoboka byose kugira ngo Ferwafa n'inzego zayo zikurikize amategeko abashaka kontra nawe ndaza kuyiba ntabwo rero ntabwo ntabwo kontra n'ikigi confidence ariko iyo bibaye ngombwa umuntu yanayiba sibyo ntabwo rero muri izo nshingano zose mvuze ndondoye ruguru yaba izo guhuza ibikorwa bya za komisiyo yaba izo gukora ishoboka byose kugira ngo habeho umubano mwiza wa Ferwafa na FIFA sinzi niba umubano mwiza wa Ferwafa na FIFA waba mwiza mu gihe tudakurikiza amategeko ya FIFA sibyo icyabayeho rero mu nshingano z'uguhuza bikorwa ntabwo nivanze mu mikorere ya komisiyo y'ubujurire cyangwa mu mikorere ya komisiyo y'amatora mu guhuza ibikorwa menyesha komisiyo y'amatora nyuma y'ibyemezo byabaye bya komisiyo y'ubujurire kuko komisiyo y'amatora niyo ifite inshingano n'ububasha bwo gutangaza mu buryo budakuka liste y'abemerewe kwiyamamaza nabagejejeho imyanzuro ya komisiyo y'ubujurire mbagaragariza n'impungenge zishingiye kuri bya bindi navugaga niba mwanasomye neza ibaruwa yanjye ni impungenge zishingiye ku ihame ryo kubahiriza amategeko conformité ku mategeko cyangwa se compliance to the laws izo mpungenge bari bafite n'uburenganzira bwo kuba banavuga ati ntabwo ari impungenge ntekereza ko iyo biza byakwitwa kwivanga ari uko nabibategetse bakabikora ariko nabagaragarije impungenge nabo baricara barazisesengura bareba amategeko nagaragaje yose hanyuma babona bifite iki ishingiro ntabwo rero ibyo ngibyo byakwitwa ko ari ukwivanga nawe ushobora gutanga opinion iyi komisiyo niyo mpamvu twavuze ngo ikomeza imirimo yayo kugeza tariki 27 ishyinguye inyandiko zose z'amatora nawe muri opinion publique ushobora kugira ikintu ugaragaza komisiyo ikisezi sibyo